mu Rwanda makanya ku isaha 4 ngo twamaze kugera muri page y'amakuru atandukanye ibindi ni mu rukiko rw'imikino kwanga pangua acha ningiye namna hivi hii ndio inatusaidia hii ndio inatusukuma tia ndani Radio 10 mukanya ku isaha 4 kwikira muri umupira w'amaguru mu Rwanda haraza guhurira abatoza bagera kuri 4 mashami vesa wa mateka assistant coach Lumumba Sosten toza wa ekipe Etenseri Radio 10. Ale kirasa uri free udafite ikipe. Mtoza wungirije wa kabiri ndetse n'uwo bita Rutsindura Antoine Mabombe. Baraza kuba bahicaye bateraniye banononsora bananoza riste y'abakinyi b'amavubi bagomba kwinjira muri camp ku munsi w'ejo nta gihindutse. Muri abo ngabo bakinyi bagomba kuza guriza hamwe. Nta gihindutse barabaselectiona bahita banabatanga binyuzwa ku mbuga nkoranyambaga za Ferwafa cyangwa se bakoreshe channel yabo ya YouTube live bashyira list hanze ku munsi wa jona agindutse nibwo bari buze gutangira kampo kubijyanye na ekipe y'igihugu amavubi gusa nagindutse uturaza kubonamo uwo bita Kevin Monepake international rutayizamo arahari ku nshuro ye ya mbere akaba yagaragara ni kipe y'uga mavubi nk'umukinnyi ariko akadukinira Mone Paquet bar Rafael baramanuka abakinnyi benshi cyane baba producer kuza kubonamo benshi cyane so iyo rero iraza kubihabaye barimo barategura imikino yo gushaka itike yo kwerekeza mu gikombe cy'isi kizabera muri Qatar 2022 na kabiri turi mu itsinda ririmo Mali Uganda ndetse na Kenya ku itariki ya mbere tuzaba turi Bamako nta gihindutse mu gihe hakomeza kuba ikibazo cyuko stade batari buze kuyemera Bamako match isobera kuzabera muri Cameroon amahirwe menshi hanyuma match ya kabiri ku itariki ya gatanu azaba ari kuwa gatandatu tuzakina kuwa gatatu match ya mbere inda azaba ari ku itariki ya gatanu uze kundebera umunsi hagati yo kuwa gatandatu yo ku cyumweru niba atari ku wa mbere ibere Kigali tuzakira igihugu cya Kenya muri make ikipe y'igihugu amavubi niyo update umuntu atanga kuri ikipe y'igihugu amavubi sibyo hanyuma ubwo twavuye kuri ikipe y'amavubi turaza kwisesengura ku isaha 4 si byo se ugira ngo si byo ngebyo mbona hari umuntu unyandikiye ati Kevin Mone Paquet turamwakiriye hanyuma andi makuru yo mu nda y'isi n'aya ngaya ku munsi w'ejo twabigarutseho inkuru twavuze ibaye impamo yabaye impamo ku munsi w'ejo kipe bita Espoir yamaze gusinyisha uwo bita Karim Nkoto Mbazo umunyakameruni wakinaga muri ikipe ya Kiyovu Sport cyane imyaka ibiri muri ekipe bita Espoir yahari Rubavu yahari ya sorry Rusizi Mukura Victor Sport mu biganiro n'umusore bita Bamaro Vensa Mutsinzi Claude bakunda gutazira Messi nimero nyawe ekipe ya Rutsiro cyo kuri gatandatu kaga type kadatiye we kaga cyane kaga kaseri kashakwaga na Bugesera kashakwaga na ekipe ya na ekipe ya Gasogi bibaje bumvikana amafaranga Bugesera muhaga miliyoni 2 aya Gasogi niyo ntazi bamuhaga hanyuma uyu musore ku makuru namenye nijoro nuko uyu munsi nagendutse ashobora kuza kugerana ibiganiro byimbitse n'ikipe bita Mukura Victory Sport so rero sane saga ashobora kuza gusinyamo Nova Bayama tegerwa muri ikipe ya Rayon Sport Masudi yaramubwiye ngo ntegereza ubwo twamaze kugera muri Rayon Sport gato cyane muri Rayon Sport Masudi Juma Komanda Irambona mzee wa Malaketi mzee wa Malaketi Komanda Irambona Masudi Juma mzee wa Malaketi numwe mu bakinnyi beza Cedric nabonye n'amaso yanjye wiboneye wowe ubwawe Masudi nakubwira ngo kinibi yabikinye kukurenza wowe inshuro nk'ijana nuko ngo ntabwo wavaho nibishoboka kandi we yarabikinye kugira ngo ubyemere abantu barebye umupira mbere bazi Masudi muri shampiyona y'u Rwanda iyi shampiyona urabona n'uri shampiyona y'u Rwanda turimo nta mukinnyi ufite na kimwe cya gatatu cy'umuntu bita Masudi reke kimwe cya kabiri nani ufite kimwe cya kane Masudi yakinaga umunani yakinaga icumi yakinaga gatandatu yakinaga karindwi Masudi yanyukinaga yari polivar ariko icyo bita amashuti icyo bita makufra icyo bita maraketi ivi hari igitego yatsinze ntazibagirwa match yahuje Kiyovu Sport na Lestade ndumva hari muri 2001 kuri Stade National Amahoro Remera agitsindira muri centre cya raketi yamba gitambaro
ni kasema uyu ni mzee wa kuzengea zengea Jimmy nawe yumiwe yavuza ati Masudi nabwira ababakinyi kubatoza aba na kintu bari ho Cedric musha kumene monabo banyamahanga baweteranya abawezi anufite na kimwe cy'amasudi cyangwa kimwe cy'akane Masudi ndavuga umuntu narebye simvuga umuntu ntarebye kugira ngo ubone ko afite amakarite uzanyaruka rimuze muri gakondo turi gukora imyitozo kumumena uzurebe gatoya urebe ibintu bari gukora si mukuru si ntaturuta imyaka ariko akora ibintu mu kibuga ukavuga ngo uyu yabaye umukinnyi so Masudi jumu uyu munsi rero araza kugera mu Rwanda hanyuma muri Rayon Sports mu buryo bw'ibanga butuje cyane perezida wa ekipe Rayon Sports ejo bundi ahantu yari ari kugitangaza amakuru kimwe yaravuze ngo hari intwaro dufite kandi izo ntwaro zishobora kuzana n'amasudi cyangwa zikaza nyuma amasudi mwibanga rituje riremereye Rayon Sports yamaze kumvikana n'umusore wa ekipe yanamungwe mu gihugu cya Tanzania abamwita Nzigama Sabo Steve murumuna wa Ntibazonkeza Saido Nzigama Sabo Steve mwibanga rituje cyane rituje Nzigama Sabo yakinaga muri Namungo Namungo yashatse kumwongera kontra aranga yagiye muri Namungo avuye muri ekipe bita Bugesera yego akina umunani akina ni 10 n'umusore umuhanga cyane Mediane ya Rayo ni Nzigama Sabo Steve ni Niyonzima Olivier Sef nande wundi bambwira na Medi urakoze cyane ngiyo Mediane ya Rayo Sport urakoze cyane na nabo Masuda keneye ibiganiro byibanze kuri Nzigama Sabo Steve byararangiye na ekipe Rayon Sport fini igisigaye ni iki mwanga pesa pale na washira umukono ku masezerano pale kuva kuva ahantu batuye bajya Dar es Salaam gukinayo ni kimwe mu bintu byari birambiye Nzigama Sabo Steve bakoreshaga amasaha 9 mu modoka kuva yajya gukina ku Kagera bakina na Kagera Sugar byabasaga baga iminsi ibiri kimwe mu bintu ngo byamugoraga no gukora muri ingendo zo muri Tanzania Nzigama Sabo Steve ni baramuka bumvikanye n'umukinnyi wa ekipe Rayon Sports nambari 8 mgongoni uyo ndo ataiva nibanga rituje cyane ritimaje kipera usporo murera ni murera burya ni gere murera nabwo ijya yubura cyokora ndemeye ha ndemeye pe hanyuma Masudi Juma arashaka umuzamu bitatege ikimana boneri wa ispo ari kububi n'ubwiza imamva mushaka ni iyi azi gukinisha amaguru Masudi ntashobora kugura umuzamu utazi gukinisha amaguru iyo niyo principe ye kugira ngo ukinire Masudi ugomba kubuzi gufunga baro kontrole no kuguruka imoso ukayitanga n'iburyo kontrole no kuguruka iburyo ukayitanga n'imoso long pass udafite izo karite kwa Masudi uwezi ingia pale ala Guardiola uwezi hanyuma uwo bita Muhire Kefe byararangiye barumvikanye isigaye ni senti pale pale bakame ndayishimiye arashaka n'ubuyobozi Nyandwi Sadamu Masudi arakubwira ngo mi nataka Nyandwi Sadamu pale usinabiye mwingine Nyandwi Sadamu uri muri Kigali ategereje ko Masudi agera inanga nawe ikarama inyuma kuri kabiri bite birangira agasinya bivuze ngo kuri Rayon Sports ni mambo kwisha urumva nyemera nsomi no barwanye subiremo ku munsi wejo twayigarutse mu rukiko n'ubutumwa bureba Rayon Sports katuyisome Jimmy kunyongorera ufana Rayon Sports urishimye ko mvuze ko waguze Steve Nzigama Sabo amaze kumvikana ntabwo uramwishyura ariko imwenyuza umvikanye ariko nturamwishyura murumuna wa Saido ni bazimwa niba rwigira iti bwana muyobozi mwiriwe mu izina rya perezida wa kanama nyemuramaka muri Ferwafa mbandikiye ngira ngo mbagezeho ubutumwa bwa kanama nyemuramaka muri Ferwafa ku kibazo ikipe mubere umuyobozi ifitanye n'umuyobozi n'umukinnyi wayo bwana Nishimwe Blaise wabareze kutubariza bimwe mu bikubiye mu masezerano muzitabe ku wa gatatu ku munsi wejo ku munsi wejo tariki ya 11 z'ukwezi kwa 2021 saa 8 ku biro bya Ferwafa cyitonderwa ikipe izagarwa na perezida vice perezida cyangwa undi muntu yabihere ububasha harimo n'umunyamabanga mukuru w'ikipe procuration mu entre parenthèses munasabwa kuza mwipimishije COVID-19 rapid test y'uwo munsi mugira amahoro wa Yesu François Legis umunyamabanga w'ikipe muri mpira amaguru mu Rwanda bivuze ngo Rayon Sports
Blaze ntashaka kubakinira. Aha. Ngewe inama nabahaniye mwe. Umukinyi mwajyanye mu manza nkizi ngizi. Bari kuranje mwamubure nzira ubagaruka kinye nubwo mwamutsinda. Yakubwanje bari. Ah mutima afite. Muwacane naye. Umutima ntabwo. Ni mutsinda mubabwire babaha amafaranga. Murekure umuntu agende. Kuko umukinyi ntabashaka. Aracyaperekana peti byanze peti. Ni ntashaka kuguma mu Rayon Sport. Bareka agende. Ibindi birambuye. Turabigarukaho. Mu rukiko rw'imikino niyo nzima Olivier Sefusaga yihagaze gute icyo wamenya cyo nuko atazahabwa release letter adashubije miliyoni 5 yafashe nk'inguzanyo apel ibingwate byanyura mu yihezira byagenda gute Sefu bamubwiye ngo sinya ni kipe runaka bagwa amafaro kirite ma miliyoni 5 zizano zitereke kuri konte uzufatereze leta yawe ibirambuye Sefu yigeze kwemererwa rokirite ma miliyoni 45 z'imyaka 4 nka se nka Jaberi kuki byahindutse byagenze gute operasyon yose ni mu rukiko rw'imikino.